ikaze nanone kuri channel 250 niba ari ubwambere udusuye ukore subscribe kugira ngo uzajye ubona byinshi bitandukanye ku myidagaduro gusa hanyuma njyewe nitwa Anike Uwingabiye hari amakuru ari kuvuga kugeza ubu mu myidagaduro hari umutipe witwa Joe Boy uyu musore mu minsi yashize mu kwezi kwa karindwi numva aribuka neza nibwo yarategerejwe kuza mu Rwanda mu gitaramo iko cyaje gusubikwa kuri ubu ngubu rero amakuru dukesha ikinyamakuru nyarwanda avuga yuko Joe Boy agiye kugaruka mu Rwanda ku itariki eshatu kuza 2022 nyuma yo kwishyurwa miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda niyo mafaranga ivuga ko Joe Boy yishyuye kugira ngo aze mu gitaramo uyu muhanzi uzwi mu ndirimbo nka Lonely kuva muri 2021 yakizanze indirimbo nyinshi cyane zakunzwe n'abantu umva nyinshi ariko zirimo zi nka alcohol abizi ibintu yakoze kuri TikTok bigera naho leta zimwe na zimwe zivuga ziti muwe muretse kuri izi challenges abantu bafataga alcohol cyangwa sindi nzoga runaka bakajya hehe bari kwimenaho you know your challenge shobora kuba nawe waranayikoze niba warayikoze ndagusuje n'indirimbo nyinshi yakoze rero uyu musore agiye kuza mu Rwanda niba umukunda hanyuma tangira saving haracyabura ukwezi haracyabura ukwezi ku itariki eshatu Ukuboza nibwo azaza gutaramira mu Rwanda hagati aho ngo ariko si ubwa mbere Joe Boy aje gutaramira mu Rwanda kuko yaherukaga I Kigali muri Kigali Jazz Junction igitaramo cyabaye mu kwezi kwa kabiri kwa 2020 muri Kigali Conference and Exhibition Village hazwi nka Kigali well Mr. Alcohol is back in town. Mukora imbi kubwiye saving. Hagata aho ngaho hari umubebe mwiza cyane. Mwiza cyane kuma putrut. No umubebe cyangwa se umukobwa w'umunyamakuru urimo umunyamakuru wakunzwe cyane yamaze mu n'igihe Irene muri ndahabi umukobwa mwiza postinze mu kanya mvuga amagambo meza ngo uzasimbura Mordecai arabizi Irene akunda kwita Mordecai atari tayari cyane avuga n'amazina ye yuko yitwa M ntekereza yuko yaba ari muri ndahabi ariko simbizi Vixilla sinzi niba narisomye neza you know erega akazina ni keza umubebe ni mwiza none se you know rero Irene yamposinze kuri Instagram avuga uburyo kingo ku itariki 2022 ngo aruzabaye umunsi ariko ashaka utuye muri duseka of course ntibyo ariko nabikora yina nigeze kubona umusore ngo umusore umuhungu wa ushari kuri stage kumwana you know ako nyine message yatambutse kwa ruponi umubebe amazina y'abantu benshi ntabwo bari banamuzi hari ababyumvaga batari bari sure but Irene yerekanye nyine umukobwa we mwiza cyane hari abantu benshi bakomeje kwerekana uburyo kiba byishimiye bamweretse urukundo apucuri yaba yabonye izi comments ziri kuri Instagram ya papa ariko uzi ko ari umuntu abonye ngo uwamuma nka mushuna ako shaka nanjye mbonye ikibebe ndagisoma nkenda kugishuna n'abantu benshi rero babonye umubebe wa Irene bakavugishwa you know ariko mu buryo bwiza uretse ko hatabona negative people muhura negativity hari nka comment nabonye ngo kuko Irene muri no post ye yavuze yuko my true love you know abantu bati none se ni true love wawe mama we ubwo ngubwo byagenze gute abandi bati ubu se ndibutse kumwerekana ese wamwemeye ntabwo nzabumuziranye na Irene but again ko numva ntabonye Irene yakana uyu mwana well ahantu wabonye inkuru zo kwidusharinga natwe tuyimenye ariko you know some people hari igihe bahora negativity mu buzima none se ubu ngubu hari abana benshi bose ari tutazi akenshi umustari ni ufata icyemezo cyo kuvuga ati umwana wanjye ndamureka abantu bamumenye cyangwa se akeep her life or his life private kugeza igihe nyine akuze se ngo akabihitamo nubwo ntazi uwo mwana uzajya guhitamo icyo agomba kuba cyo afite imyaka 18 akenshi iyo ari bato babigira ibanga pe ni gake cyane wasanga umwana w'umustari ngo yamenyekane imyaka 18 ni gake sinzi ari uwo nzi nimba atari nka babiri bibaho pe ugasanga umwana w'imyaka 20 akanaka ngo yari yamugize ibanga ehe bibaho I know but again ku umustari yanze kwerekana umwana we ntabwo bivuze ko atamwemera nshuti yanjye wapi cyangwa se ko atavuze ko yabyaye ntibivuze ko atamwemera ubwo nyine nibyo yahisemo hari ubyo arakabivuga hari ubivuga bitara n'abayumva atari buzaho nabibaye hari ubyara ntabivuge hari ubyara akavuga amazina ye hari utavuga amazina hari ubyara akumva nshuti yanjye it's
a lot of decisions. Ibyamamare abantu bazwi abakomeye yaba ibyamamare muri rusange umyidagaduro usanga nyine bafashe kubana, which is very right, kuko bari umwana muto atakwifatira umwanzuro. So niba ari bukimenye umukobwa wa Irene urajye kuza ari ibintu byangwa aramwemeye tayari hani waruhari bamwihakana. I'm taking too personal kuko nyine it's really so annoying. Ari yaba stari nyine dukabye twebwe abafana tukinjira mu buzima bwabo ugasanga it's not that good at all, you know. By the way, nataginze Instagram account ye miruka ifite abantu bayikurikirana bagize kuri bangahera kuri 376. Umbwire nugira uri wakangaye ndetse no muri bio mu baju apucuri ya mama wako handitsemo ko hari umukobwa wa Irene nyibwo ariko kubana b'abastari na bamwe mu bantu bazwi. Abantu benshi cyane bakunze kwibaza amazina y'abuzukuru ba nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Did you know ko muri biography ya Ange Kagame, umukobwa umwe rukumbi wa nyakubahwa Perezida Paul Kagame, muri biography ye hagaragaramo amazina dukeka ko birashoboka uretse ko bisa nk'aho ari ibyo yuko ari amazina y'abana be. Iyo urebye muri biography ya Ange Kagame ubona handitsemo ngo Anaya and Amalia's mom. Well, ubwo nimbo yenda utarubizi bishoboke ko yabaze n'abana be. Yigeze ko hano kuri Twitter avuga ati hehe uraforo izina ry'umwuzukuru wa perezida ndaguhiki, you know. Kubera yuko nyine inshuro zose Ange yibarutse yaba imfura yabo buheta kenshi wasangaga bitangazwa ko yibarutse umwana ariko ntibavuge ngo yiswe runaka, you know. Ni ibintu bina no mu kenshi umustari usanga cyangwa se undi muntu uzwi mu byo akora bibe biri abanyacyubahiro basanzwe cyangwa se abastari ushobora kuvuga ngo yibatse umukobwa umuhungu ni gake cyane yatangaza amazina. Rero naho zimbo niyo debate y'abantu bavuga ati abuzukura Perezida Paul Kagame bitwa bande. Well, murebe muri bio bishoboka ko bitwa Anaya na Amalia anjwi yavuga kuba beba ariko Rihanna nawe aherutse kwibaruka umwana. Uyu muhanzi kazi uri mu bakunzwe cyane ariko we wasamye kuva yasama kuva yagaragara ko atwite. Rihanna yagumye mu bitangazamakuru byo hafi ya byose ku isi. I'm not sure ko ntabwo nageze se ku isi, but n'umwe mu bagore b'ibyamamare ni bake cyane bazi ubwenge ashobora kuba atazi Rihanna. Uyu mubyeyi aherutse kwibaruka hanyuma mu kwibaruka ntiyigeze atangaza byinshi ku mwana we. Uyu muhanzi rero yavuze yuko impamvu aterekana umwana ari uko yifuza ko ibihe bye bya mbere n'umwana we bibi byabo bikaguma hagati yabo pana gupostinga bakaba bamujyanye. Nabonye yibarukana bose bafata agafoto babonye afite umwana abo yasuye mu bigo ngo hehe umwana ari hano twamonye shitiranye the mom nako ashaka kwerekana umwana we ukomeza kuzana abana batari bo. Rihanna rero yavuze yuko atifuza kubona umwana we abantu bamuvugaho, avuga ngo abantu bose ko bagira urukundo ngo arye yamwerekana bamwe bakamuvugaho nabi n'ibindi. Asobanura ko impamvu akomeje kugira ibanga umwana we ari ubushake nyine atari ngombwa yuko kuba yarabye n'abantu bazwi n'abakwiye kujya hanze ngo abantu bamumenye ngo akeneye isi ye nyine n'umwana we, you know. But again honey, when you Rihanna and ASAP Rocky, you can tell the kid, you know. I mean you know ari yo n'umpapa nabo mukaitu ubona abana wenda amazina tuzamenya ariko umwana we we can imagine